Hoya imana nisereye ibyo uvuze n'ukuri irabisohoza sinkumuntu. Kera abantu bagisenga cyangwa se mvuge umuntu agitangira kuvugana n'Imana, Imana ikamubwira ngo mwana wanjye nzakugira neza. Umuntu iryo jambo Imana bagimubwira iryo sezerano ryaramufashaga nubwo yaburara, akavuga ati ntacyo ariko nubwo mburaye Imana ngo ikizangira neza. Ariko muri iyi minsi ya none Imana iri kuvugana n'abantu ntibabyumve, Imana iri kuvugana n'abantu ntibabiha agaciro, bakumva ko ari ibisanzwe bakabifata nk'ibintu bindi. Ariko ijambo ry'Imana ni ry'ukuri kandi ni ryo kubahwa. Imana irambwira ngo uzaca n'ahantu hakomeye hirya no hino mu bayobozi mu bigo bya gisirikare na polisi, aho uzaca nzabana nawe. Imana yabanye nanjye, ariko Imana ikimara kumvugana nanjye ngo uzaca no mu bigo bikomeye. Hari ikigo cya gisirikare wigeze ujyamo cya polisi cyangwa utegereje kuzajyayo? Seka, nizere ko mumeze neza, nizere ko muri amahoro, nta kibazo na kimwe gihari. Natwe turakomeye, turashima Imana. Ndi Albert Niyonsaba, uno mugabo ntabwo ari ubwa mbere mubonye kuri Baraka TV. Reka muhe ikaze, mugabo tuguhaye ikaze. Murakoze cyane. Nitwa Nigena Iriye. Ndi umugabo ndubatse, mfite umudamu n'abana batanu. Batanu kari benshi nkambona ukiri muto. Nuko Imana bishatse, nuko navutse nibereye mu gakiza. Imana nyine igenda ihindura ukundi kuntu. Wavutse wibereye mu gakiza, genda ihindura ukundi kuntu, ukaba ufite abana bangana gutyo. Urambwira ati niko Imana yabishatse. Wabaregezeho mu buzima bwo kuba udafite abavandimwe, ukavuga ngo ninjye ningira umugore nzabyara kabisa, kandi ntabonye umuvandimwe nzakura mu icyuho. Urabona nta bavandimwe mfite kuri papa, ninjye njyenyine gusa. Ubwo nta mukuru wanjye ufite, nta na murumuna wanjye ufite. Ariko rero mu gusenga natangiye gusenga nyine, ariko natekereza ko nta mukuru wanjye nta murumuna wanjye mfite. Noneho akarusho, na data yapfuye, nta muryango n'umwe nzi wa data, nta n'umwe nzi wapfariye atanyeretse umuryango, kuko yari yaturutse kure. Basi rero ubwo ngubwo nkomeza gusenga Imana. Imana irambwira ati humura, nzaguhereza umuryango, humura nzaguha umuryango. Nuko Imana rwose Imana iza kubigenza neza rwose, ngo umuryango ngende imperezo umuryango. Hari uwakwibaza ejo bundi bagiye babonye ubuhanuzi buri hano kuri Baraka TV, nanone bakubwira abantu ati mwitondere ibi mvuye ushize nze kubabwira. Hari akantu washyizemo ngo niba umudayimoni uri gukuba abantu ku kibuno uri kubatereza ngo abadayimoni ni Satani wohereje abadayimoni aha mu isi kugira ngo bacana imiriro buriya ahantu buriya muri rompwe buriya. Satani mbese yacanye umuriro cyane, yacanye umuriro hirya no hino. Kandi uwo muriro Satani ari kugenda wugeraho umuntu wese, yaba ari umugabo yaba ari umugore, ari kumugera kuwo muriro, nta kindi ari kumukoresha, ari kumugeraho isegonda imwe agahita yigendera, akamurekura akigendera, akamugeraho agakora iki? Ubwo ari kuva kuri uwo muriro, amaze kumugira ku muriro, amaze kumugeraho ikibuno, akahita yigendera, wa muntu akamurekura. Ariko uwo muntu ahita ahakura irari ridasanzwe. Niyo mpamvu uri kubona ngo abagabo baca inyuma y'abagore, abagore baca inyuma y'abagabo, abakobwa basambanye n'ibindi benshi bagezwe ku muriro. Satani yabakubyeho ikibuno, kabisa. Hanyuma rero wakibaza, watangiye umurimo w'ivuga ubutumwa ryari? Ni muri ivugabutumwa natangiye 2008. Magingo aya ngaya, ndabona ufite Bibiliya, reka nkureke ubanze utusome ijambo ry'Imana iba ryo yateguye, muri dukomeze n'ikiganiro mu kanya. Murakoze cyane. Reka dusome ijambo ry'Imana, reka tubanze dusenge. Turagushimiye Imana Data, twese uri mu ijuru, kandi turaguhimbaje. Tugushimiye kugira neza kwawe, integuro yawe nziza, aya masaha n'uyu munota, Uwiteka
mwami imana tugiye gusoma ijambo ryawe senze cyane kujya ngo umuntu wese ubasha kuryumva yaba araha mu hagati mu gihugu yaba ari mu bihugu duhana imbibi yaba ari ku migabane y'uburayi uwo muntu wese ubasha kuryumva rigiraho rimukura rigire naho rimugeza rimubera inkomezi mu mutima kandi aho yayobye ribashe kumuyobora urakoze cyane yuko uwiteka ukomeza kubana natwe mu izina rya Yesu amen Yesu ashimwe cyane natugira ijambo riri hano mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ni ibice byaho birindwi turahera ku murongo wa gatandatu turageza cumi na rimwe ni ijambo rivuga ngo ibyejejwe by'Imana ntimukabihe imbwa kandi n'imarigarita zanyu ntimukazite imbere y'ingurube kugira ngo zitaziribata maze zikabahindukirana zikabarya umurongo wa hano kuri karindwi haravuga ngo musabe muzahabwa mushake muzabona mukomange ku rugi muzakingurirwa kuko umuntu wese usaba ahabwa ushatse abona n'ukomanga agakingurirwa mbese muri mwe hari umuntu umwana we yasaba umutsima akamuha ibuye cyangwa yamusaba ifi akamuha inzoka ko muri babi kandi mukaba muzi guha abana banyu ibyiza data wo mu ijuru ntazarushaho guha ibyiza babimusabye Imana yacu itugire neza cyane aho ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo ibyejejwe by'Imana ngo ntimukabihimbwa kandi n'imarigarita zanyu ntimukazite imbere y'ingurube ngo kugira ngo zitaziribata zikabahindukirana zikabarya ibyejejwe by'Imana ntukabihimbwa mukobwa ibyejejwe by'Imana ntukabihimbwa mugabo nawe mubyeyi nawe musore ngo kandi n'imarigarita zanyu ntimukazite imbere y'ingurube ngo kugira ngo zitaziribata zikabahindukirana zikabarya Imana yacu itugire neza cyane kuri karindwi hatubwiye ngo musabe muzahabwa mushake muzabona mukomange ku rugi muzakingurirwa ngo kuko usabye wese ahabwa ushatse arabona ukomanze arakingurirwa hepfo hakavuga ngo ko muri babi mukaba muzi guha abana banyu ibyiza so wo mu ijuru we ntazarushaho guha ibyiza ababimusabye Imana yacu tugire neza cyane twebwe abantu turi babi umwana iyo dusabye akabwira mama ati mama ndi gushaka umuceri aramubwira ati mwana wanjye ntawuhara mubwiza ukuri akamubwira ati ntawuhari cyangwa akamubwira ngo ndashaka amafaranga mwana wanjye ngugurire ariko ntiyabasha gutera urwenga rimuhereze mu mwanya wa mutsima yamusabye amubwiza ukuri cyangwa se akamubeshya ati ndashaka amafaranga nze kuza kugura nubwo yaba ntaho yizeye urufaranga nubwo yaba ari mu bukene ntabwo yabasha guturiwe ngo arimuhereze arisimbuze wa mutsima yamusabye ahubwo aramubwira ati nta muceri mwana wanjye ihangane nitubona amafaranga nzagura umuceri nzawukugura mwana wanjye uryo uhage umwana akatuza none hepfo hatubwiye ngo ko muri babi kandi mukaba muzi guha abana banyu ibyiza so wo mu ijuru we data Imana yacu yo ko ari nziza ntizarushaho guha ibyiza ababimusabye Imana yacu tugire neza cyane dusabe tuzahabwa dushake tuzabona dukomange ku rugi tuzakingurirwa kuko umuntu wese usabye afite umutima umenetse utamucira urubanza
umutima wihanye umutima ukiranutse akiranutse neza akegera imana akabwira imana ngo mana nanjye ndashaka kunkorera ikingiki agasaba yizeye ikindi asabye imana irakimuhereza byanze bikunze usaba uzahabwa ushatse uzabona mu byeyi ukomange ku rugi uzakingurirwa usabe ushake ukomange uwiteka zagukingurira urugi niko ijambo ry'Imana itubwiye azagucira inzira hirya no hino imana ikugirire neza mu mibereho yawe mu kazi kawe amadeni ufite usabe imana ubwire imana ati imana nyishyurira imana izabigenza neza imana itugire neza cyane saba rero uzahabwa ushatse uzabona ukomange ku rugi uzakingurirwa kandi usabe wizeye unakiranutse niki imana ishaka kubera ko burya ushobora gusaba imana ikintu ariko ntikiguhe bitewe nuko wayisabanye umutima wanduye ntiwabashije kwikiranura n'imana ufite ibintu byakabashe kugutandukanya n'Imana biri nka bariyeri biba bisanga ubanze ubikureho numara kubikuraho byose umaze gusema Imana imbabazi Imana ibikure imbere yawe nayo maze ikwegere ikutegera amatwi dusabe rero tukiranutse Imana izaduhereza Imana itugire neza cyane ngarutse ku banyamasezerano abanyamasezerano umuririmbyi uzuye umwuka yararirimbye ngo amasezerano y'Imana iyo wamaze kuyahabwa ugusenga ugire kwizera hoya ntabwo azahera zaza amasezerano wagiranye n'Imana icyo Imana yakubwiye icyo Imana yakuvuzeho mu gihe wamaze kugihabwa usenge wongere ugire kwizera amasezerano ntazahera azasohora Imana yacu itugire neza kandi twambike imbaraga hari ukuntu umuntu asenga Imana yamara gusenga Imana Imana ikazi ikabwira ngo mwana wanjye nzakugirira neza nzaguha akazi gutya na gutya nzabigenza gutya na gutya Imana yamara kuyimubwira akishima yamara kwishima akategereza igihe kikagera akaza kuza kurambirwa akarambirwa yamara kurambirwa akatage kavanga ari ku bundi Imana iby'Imana yambwiye byaheze hehe ugatanye ukabara imyaka ngo Imana yavuganye nanjye 2019 imbwira ko izampereza akazi none na nuba akazi ntirakamba Imana yavuganye nanjye 2020 imbwira ko intambara ziri mu rugo Imana izazikuraho ije kuzikuraho kwije ariko na nubu ntabwo izaherizaza ubundi reka mbabwire buri Imana yacu igira gahunda kandi ikorera ku isaha yayo Imana si nk'umuntu Imana iri guhaye isezerano ikavuga ngo urugero ikavuga ngo isezerano nzarisohoza 2023 se Imana ikakubwira ngo niho iryo sezerano rizayisohoza ntacyo wakora ngo iryo sezerano Imana irisohoze cya gihe cyayo kitaragira Imana ntigijabura ushobora kuba wabushonje kuba ufite ibibazo bibona ikamaze ikakubwira ngo mwana wanjye ihangane nzakugira neza ndaje ihangane mwana wanjye burya ibirimo irakaranga ibiryo ibirimo irakaranga ikashyiramo ibirungo byose yarangiza ikakogereza isahani ugomba kuriraho kugira ngo bya biryo nubirya ugubwe neza ubyibuhe utohagire nyine abantu babone ko wariye ntabwo Imana ari nk'umuntu rero impamvu ze ko atari nk'umuntu umubyeyi ashobora kubyara umwana akaba atetse ibishyimbo ateretse isafuriya ku mbabura atetse ibishyimbo none umwana akaza kurira ngo mama ngo ndashaka ibishyimbo ngo numve ku bishyimbo umwana akarira cyane umubyeyi akagenda akajabura ibishyimbo bitarashya ari imitura akagenda akajabura ku rupa kugira ngo acece akamuhereza kubera ko amarira yabaye menshi y'umwana ariko nubwo umubyeyi ahaye wa mwana bya biryo ntarebye ko byaza kumugiraho ingaruka ngo be byamutera inzoka byatuma diyara mu nda hamurya byatuma agira ubuzima bubi
kubera ko yamuhaye ibiryo bidahiye. Imana yacu yo rero ni umubyeyi mwiza, ikugaburira iguha ibiryo bihiye, ibona ko nta nubirya ko nta ngaruka bizigira bigutera mbe. Iguha ibiryo bihiye, ibona ko ibyo biryo nubirya uzabyibuha ukagubwa neza, ukarya mukasinzira neza. Ibyo mbivugiye ku bantu bavuganye n'Imana ko izabatabara, bakaba bari mu kwivuvuta, abandi bakaba bari gucamwa amasezerano. Ndabinginga cyane, ni mukomere mutegereze Imana irimwe irabikaranga. Ndi hari n'umuririmbyi savuze ngo biri ku mashyiga ngo warumva bimwe biratogota. Imana rero irimwe irakaranga, irimwe irakukarangira ibiryo, irimwe iragushakira akazi keza uzakora kandi kazaramba kandi ukakagira n'umugisha. Komera wihangane, ntucike intege, kandi Imana nikomeza kuvugana na byo yavuganye nawe, ntubitewe ujye ngo n'ibyo yavuze mbere ngo na n'ubu ngo ntiribiranasohora ngo nibaze ngo isoze n'ibya mbere. Iyi abantu bazavuga gutyo ngo ni Imana yababwiye ati mwana wanjye ndaje ngo baze gukora na bya bindi, ngo baze gukora na bya ngo na bya bindi utarabikora ngo none ngo uri kumbwira ngo uraje ngo uje gukora n'ibindi, wakoze na bya bindi si ibyo ukabireka. Hoya, Imana ni seriye, ibyo uvuze ni ukuri, irabisohoza si nk'umuntu. Kera abantu bagisenga cyangwa se mvuge umuntu agitangira kuvugana n'Imana, Imana ikamubwira ngo mwana wanjye nzakugira neza. Umuntu iryo jambo Imana yabaga imubwira, iryo sezerano ryaramufashaga nubwo yaburara, akavuga ati ntacyo ariko nubwo mburaye Imana ngo ikizangira neza, nubwo nta mafaranga afite Imana yambwiye yuko izampereza akazi, nubwo ubuzima bwanjye butameze neza, nubwo ndi mu kuvugwa Imana yambwiye yuko izampereza ijambo. Iryo sezerano, iryo jambo Imana imubwiye akarigenderaho igihe kinini cyane, arigenderaho kinini cyane, yahura n'ibibazo ati ariko navuganye n'Imana kwizangira neza, yahura n'intambara ati navuganye n'Imana kwizangira neza, yahura n'inzara akavuga ngo Imana yambwiye kwizangaburira, yabura akazi akavuga ngo Imana yambwiye kwizampa akazi. Rya sezerano yavuga y'Imana bigatuma agenda akomera. Ariko muri iyi minsi ya none Imana iri kuvugana n'abantu ntibabyumve, Imana iri kuvugana n'abantu ntibabihe agaciro, bakumva ko ari ibisanzwe bakabifata nk'ibintu bindi, ariko ijambo ry'Imana ni iry'ukuri kandi ni iryo kubahwa kuko izabikora, ntabwo ari indyarya ngo iriganye. Imana itugire neza banyamasezerano, nimukomere mwihangane. Ngunda indirimbo ngo ihanganire igicuku utegereze igitondo, ingoko yabika amaherezo buzacya. Igicuku waba urimo cyo kubura akazi, igicuku waba urimo cy'intambara mu rugo rwawe, igicuku waba urimo cy'uburwayi, igicuku waba urimo cy'amagambo, cyihanganire utegereze igitondo, inkoko ibike ntibike, ariko wandike ngo amaherezo ni ugucya. Imana itugire neza cyane. Dusome hano muri Yesaya, igitabo cya Yesaya ibice 50, Yesaya ibice 50, umurongo ni uwa 7 turageza ku 8. Haravuga ngo kuko umwami Imana izantabara, nicyo gituma ndamwara, nicyo gituma nkomera mu maso hanjye hakamera nk'urutare, kandi nzi yuko ntazakorwa n'isoni, unsindishiriza ari hafi. Ninde uzamburanya duhagararane twembi? Umurezi wanjye ninde nanyegere? Imana yacu itugire neza cyane. Ijambo ry'Imana hari ratubwiye ngo kuko umwami Imana azantabara, kuko umwami Imana azantabara, nicyo gituma ntamwara,
nico gituma nkomera mu maso hanjye hakamera nk'urutare ngo kandi nzi yuko ndazakorwa n'isoni kuko utsindishiriza undwanirira ari hafi yanjye. Imana yacu itugire neza cyane, ubyumve neza, kuko umwami Imana azakurwanirira, kuko umwami Imana azagutabara. Nico gituma utamwara, nico gituma utazamwara, nico gituma ukwiriye gukomera mu maso hawe hakamera nk'urutare, kandi ukamenya yuko utazakurwa n'isoni kuko gutsindishiriza akuri hafi. Imana itugire neza cyane. Nimwihangane, nimwihangane, erega ibitucamo byose na Yesu yabiciyemo, ibitucamo na Yesu yabiciyemo. Kandi burya hari ikintu abantu benshi tutazi, Imana ivugana natwe kandi ivugana iby'ukuri. Imana ikakubwira ngo mwana wanjye nzakora gutya na gutya gutya na gutya, hati yego Mana ndagushimiye ndagushimiye ndagushimiye, agashima Imana yego. Ariko reka mbabwire, burya Imana niguha isezerano uzamenya ngo iguhaye n'ishuri. Kandi mbere yuko isezerano risohora, mbere yuko isezerano risohora, hazabanza ishuri. Uryige, uryige, uryirye, uryige, uryige, nurirangiza isezerano rye ryasohora. Nimba ufite amasezerano atanu, andika ngo n'amashuri ni atanu kandi niyabanje mbere yuko amasezerano asohora. Niba ufite amasezerano 20 Imana yagusezeranyije, andika ngo amashuri ni 20 kandi niyabanje mbere yuko amasezerano asohora. Imana yacu itugire neza cyane. Ibanze ikagushyira mu ishuri, ikagushyira mu ishuri, ukaryiga, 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 ibibazo bikaza, intambara zikaza, uruvugo rukaza, yewe yewe, n'umugabo akagukubita, n'umugabo akagukubita, ariko ugasigara uvuga ngo ubundi ko Imana ngo kwizangirira neza. None ubu niyo yavuganye nanjye, izi ntambara zivuye, ubu bukene buvuye hehe, umuryango kunyanze bivuye hehe, kandi Imana irambwiye ngo izangirira neza. Umva, izakugirira neza, ariko habanje ishuri niryo urimo, ahubwo niwige neza iryo shuri ribanze rirangiye, nirimara kwarangira uzakira ibihembo byawe. Imana itugire neza cyane. Ubundi ndirimbo ivuga ngo uwabatinyutse ibyago byose nazakurikire umwami Yesu ntacyamurekesha iyo migambi ye yo guca mu nzira ijya mu ijuru. Uwabatinyutse ibyago byose naze akurikira umwami Yesu ngo ntacyamurekesha iyo migambi ye yo guca mu nzira ijya mu ijuru. Imana ishimwe cyane. Umuririmbyi yuzuye umwuka yararirimbye ngo uwabatinyutse ibyago byose, ntabwo yavuze ngo watinyutse bikeya, yaravuze ngo uwabatinyutse ibyago byose naza akurikira umwami Yesu. Nza nkunda kubwira abantu ngo ibyago biramutse bibaye ari ijana, ugatinyuka 99 ugatinya kimwe, ntiwabasha kumukurikira. Icyo kimwe cyagusubiza inyuma, ntabwo wamukurikira. Birasaba ngo tutinyuke ibyago byose byose. None umuririmbyi, hari umuririmbyi avuze ngo zaciye mu mibabaro zizamukirayo. Mwami dufashe natwe ngo duce aho baciye. Kuki satavuze ngo zaciye mu munezero zizamukirayo? Hari igitaro kivuga ngo dukurikize urwo rugero rwiza baduhaye. Urugero ni urwo, inzira niyo ngiyi, ni imibabaro, ni intambara, ni ibyago, gupfusha, ni uburwayi, n'ibindi. Umva mwene data,
iyo niyo nzira reba uhagaze reba ikigeragezo urimo reba ibyago waba urimo reba ibibazo waba urimo bitandukanye ntugire ngo wataye inzira iyo niyo nzira zaciye mu mibabaro ba Sedefano baciye mu mibabaro babicisha amabuye bazamukirayo ba Daniyeli bakubiswe mu itano ry'umuriro bazamukirayo iyo niyo nzira y'imibabaro imana yacu tugira neza cyane mwene data ndakwinginga uri muranyumva komera wihangane upfa gukizwa gusa nta kindi intego ya mbere upfa gukizwa gusa kuko imana itaza ibasha gukorana n'abanyabyaha ikorana n'umuntu wejejwe witunganyije neza n'ikorana nawe imirimo n'ibitangaza niwe isohoreza amasezerano niwe igirira neza kizguhagarare ku rugero rukwiriye imana nikoni ushimi ahasigaye ahandi wandikiye ngo kuba mpagaze ku rugero rukwiriye imana ishima kuba nkijijwe kuba ncishijwe bugufi kuri imbabazi z'imana zindiho andika ngo mwisure umukire ufite n'icyubahiro imana yacu tugire neza cyane nimwihangane rero banyamasezerano bantu mwavuganye n'Imana nimwihangane nawe wawe uri mu bibazo ngwino wegere Yesu nk'umwami n'umukiza wawe akumenera amabanga bishoboka ko hari byinshi byaba birimo biraza bikugeraho ariko ukaba utabizi ariko niwegere Imana Imana yakumenera ibanga birajya biza wamaze kubimenya umwami atugire neza Imana niyo ishoboye byose nta na kimwe kibuzemo umwami atugire neza kandi umwami atwishe shimire murakoze cyane imana ibahereza umugisha ijambo imana yarasize ku mutima niringiri imana ibishimire cyane murakoze cyane none twaganiraga barakoze ijambo ry'imana izaye ko ryabaryoheye nakubazaga nti kuva 2008 na majinga anga bacyakora murimo wivuga butumwa ndacyakora murimo wivuga butumwa n'umwanya rero ndi mu gisata kivuga butumwa nanjye akakanya mu iki kiganiro ariko njye nkora ibiganiro byinshi harubwo nza mu ivuga butumwa harubwo njya mu bishimisha abantu byose n'icyaburiya cyananaga gukora ivuga butumwa gusa ibishimisha abantu byose ngombwa buriye nibishimisha abantu ni ngombwa rwose nta kibazo ndacyamfite imbere y'Imana ariko ubundi ndanibaza ari igihe nkana ikiganiro n'abantu umuhanuzi iki n'ibiki mvuga butumwa nkava imbere yatamanuriye nkavuga ati azahanurira abandi batari baje imbere ye kubera iki oya buriya Imana buriya ashatse kuvugana nawe igomba kuvugana nawe buriya niba umuvuga butumwa ataraguhanurira suko yenda ari uko itakuzi cyangwa se ari uko yenda okay ahubwo buriya ni igihe cyayo ubwo mutegereze hari n'igihe ikora itavuze cyane rwose hari n'igihe ikora itavuze cyangwa se n'igihe ubutumwa bwawe cyangwa se n'igihe imana ubutumwa bwayo izagatuma ku munyeshya ariko avuga ati umutumye yamuhirika ikavugumana cyane rwose nabyo birashoboka cyane kimwe na buriya mu byuma by'amasengesho buriya ushobora kuba wajya gusenga nkandi urunyanaka imana ntibe yavugana nawe bitewe n'ahantu wateraniye kubera ko ibona ko harimo abanyamashari wenda se nuko bari bugende basasa amagambo ati kurushyana imana mbwiye ibi n'ibi erega hari n'abantu ngo bajya mu mazi ngo bakajya gusenga bagahonda amabuye ngo isezerano rya runyanaka ng'iby'imana mubwiye ngo ntibizasohore imana rero iby'ibirebye ikabona iteraniro ritameze neza hari n'abantu batakwishimiye batishimira ko imana kugira neza ihita ikuparezo zawe ikaza bikubwirira ahandi reka tureke kubitindamo cyane yarakanyuze n'ubwo twigiye kuri urwo rugendo 2008 kugeza amaginga ya ngayo ni urugendo rwifashe dute amwe tushaka ko tuganira ndavuga nta kibazo gutambutsa ubutumwa bwiza ntacyo bitwaye ntabwo wambwiraga ibibi cyangwa tugambanira igihugu cyangwa tugambanira umushya tujye kwiba ndavuga ati tugomba kwiganirira ubwo mwivuga butumwa rwo guhera 2008 magingo aya ngaya ni iki wagiye uhuramo nabyo biguca intege birahari nagiye mpura nabyo ariko ubwa mbere imana impa kuvuga ubutumwa nahereye iwacu icyangugu none ahereye njya ahantu bita
zabwiye ye zarasano mbo hirya no hino mu masoko mvuga ubutumwa mvuga ubutumwa igihe kiza kugira Imana irambira ngo noneho umwana wanjye ngiye kukutuma ikigali kandi nzabana nawe ntanza rizakurya nzabana nawe nzakugirira neza naraje nubwambe narishitsi naho ikigali nta numuntu nari impazi kugeza ubwo narase ndabwira Imana ati Imana wambabariye ukampana nimero y'umuntu w'ikigali basa ukambwira ngo hano nzashikira Imana irambira ati wapi tayo nguha umva ibyo mvuze nzabana nawe nongera mbwira Imana ati none se mana basa wampaye umuntu umberekeza we nahi wacu basi mujya ndi kuvuga ubutumwa nkajya mpindukira nkamubona inyuma yanjye nkavuga ngo uyu ni wacu ko nabyo byafasha ati wapi ntawe nguhaye nzabana nawe ndi kumwe nawe cye kiragira naje kuzamuka mubi ubwo naje kuzamuka naje kumvira Imana ngeze ku rwego rwo kujya njya mu cyumba gutya abatambye bahagara ku muryango gutya bari kusengera bakahita ba Imana ikahita imfatika nkubita ati urugendo urugendo ikigali kucyo uri kwanga kunyumvira igihe kiragira rero rimwe arahantu nayoboraga hari icyumba nari nshuri umwana mutoya ndi umusore nayoboraga icyumba noneho zikuntu ninje gutya baransengera hafa aho hari n'abantu twari twasenganye b'abayobozi bamaze kunsengera bigenda gutyo nyine Imana irambwira ati ntugende mbwira Imana mutima wanjye ati Imana ndagusaba tike ndagusaba tike nyibwira mu mutima ntatuye umbereza amafaranga 5000 bya tike Imana atavuye mu mufuka wanjye nanjye Imana manje Imana ndazamuka ngende ako kanya navuye aho ngaho urumva sinari natuye nta muntu nari nigeze nsaba ahubwo hari abayobozi twari twasenganye noneho baza kuza nyine barinje bamaze kwinjira Imana ivugana nanjye bahari ubwo ngubwo byarangitika mbita nyibona mbita ndazambuka nzana iki gari ariko Imana irambwira ngo uzaca nando hakomeye hirya no hino mu bayobozi mu bigo bya gisirikare na polisi aho uzahaca nzabana nawe Imana yabanye nanjye ariko Imana kimara kumvugana nanjye ngo uzaca no mu bigo bikomeye hari ikigo cya gisirikare ugeze ujyamo cya polisi cyangwa utegereje kuzajyayo urumva iyo nkiri umusore naraje nkimara kuza kikira hariya Nyarutarama mu cyahoze ari Banyahe abariho ncumbika nahamaze nk'ibyumweru bibiri ariho ndi ubwo ngubwo hari umusirikare twari tuziranye na nisi ziri yepfo twari tumenyanye nyine aho ngaho nasengeraga mbo aza kuza kumpamagara ati amaguru ati ni meza urakumenya ati yego arambwira ati ntabwo nkiri cyangwa ngo nanjye ndihani Kanombe ubwo nyine ninjiye mu kigo gutyo cya gisirikare rwose nja kuvuga mu butumwa bwiza rwose banyakira neza abakozi b'Imana numva nanjye ndishimye cyane abasirikare barabwiriza ubutumwa ndababwiriza ubutumwa bwo rwose ukabona baravuga se ko tumenyereye ko bari kwiramo na yabo nyine bari nta mikino abasirikare ari buriya harimo abakozi b'Imana harimo abakozi b'Imana bumve by'Imana hari n'uwari urimo witwaga bamwitaga ngo bamwitaga Rusimbi ntabwo yarakijijwe rwose yanywa itabi yanywa n'inzoga icyo gihe ninjiyemo ari kuwa gatatu kuko harimo icyumba cyasengaga kuwa gatatu nijoro mbo ninjiramo maze kwinjiramo ubwo ngubwo baranyakira bamaze kunyakira mbo mbabwirije ubutumwa maze kubwiriza ubutumwa ubwo nanarayemo nyine mu masasita n'igice za nijoro tuba turasotse hanze umusirikare Rusimbi arambamagara arambwira turi umukozi w'Imana ndashaka ko nanjye uhereye none usengera ndashaka gukizwa ndashaka kwiga mbatizwe nanjye mba umukristo arambwira ngo ari kusengera Imana usengera Imana nanjye nimara gukizwa mbatijwe izamuhereze ku izo ndimi zanyu muzamuvuga ati hari indimi muzamuvuga uweze amashuri nuko yameze gute akaba atazisobanura ati nanjye ndashaka kwa kundi mujya muhanura mukuzura umwuka rero mukavuga indimi nshya nanjye ndashaka kuzuzura ndababwira ati nta kibazo nzagusengera ubwo ngubwo twaje gutandukana nyine iryo joro bagiye kuri patrouille mu gitondo tabyuka banyakira neza baramperekeza rwose nta kibazo nahagira mu kigo cya gisirikare maze kushika ino amaze nk'umwaka nasigaranye iyo nomero ya Rusimbi ubwo naje kumuhamagara ndi mu nshezi wacu nsanga ari ku kigo cya Mashesha ndamuhamagara ambwira ati none ndi hano mu Mashesha tubonane
turabonana gutyo ubwo twaje guhura ari umukristo abwiriza abantu rwose yuzura n'umwuka wera na zandimi yasabaga Imana na zari mu kuzivuga nuko mbese ari mu bihe byiza byo gusenga rwose hanyuma rero ibyo ngibyo biraba uzi Kigali uvugana nabo abantu bagiye batandukanye none nashaka kumenya ubu buzima tubamo abantu benshi harimo abatemera abahanuzi harimo abemeraga bakaba baragiye babareka biteni nubwo bagiye babona nyine abahanuzi bagiye hazamo abatubura akaguhanura afite icyo agamije bagamije indonke kugira ngo aguhanure agire profi agukuraho ku buryo nyine ugenda uhanura ibintu bamwe na bamwe ntibabyumve ibyo byo ntabwo byigeze biba byakubaho ugatoberwa n'abagenzi banyu bahanura ibyo batatumwe bano ibijyanye n'amaranga mutima yabo kugira abagire ibyo babaronka abo ngabo byo barahari barahari ariko ubugabo ngabo bo n'ingurano zabo bamaze kuzakira nange urumva araho shika nyine bakavuga ati uri umutekamitwe uri umutekamitwe uri umujura iyo kintu biki bintu nk'ibyo ngibyo abo ngabo ibyo ngenda mpura nabyo cyane ariko ntabwo ncika intege rwose ndakomeza nkavuga ubutumwa bwiza aha tugenewe no hari kintu muri ubwo buhanuzi ubundi tugeze umugisha tukagira abahanuzi beza bavuga ibyo babwirijwe umwuka wera babwiwe n'umwuka wera mu gihugu cyacu hari ibintu byinshi byagenda bisobanuka bikoreshwa imirimo y'ibitangaza we mu mirimo hari imirimo Imana yaragukoresheje ukavuga uti iki kintu rwose cyarabaye numva Imana nubwo badupinga numva Imana yigiriye icyizere numva izakora n'ibindi hari imirimo myinshi Imana yagiye inkoresha cyane rwose hari ibitangaza Imana yagiye inkoresha duhere kukomeye duhere kukomeye byabaye nawe ukabibata nk'igitangaza ku muntu ukomeye kubikomeye byabaye urabona ndi mu rugo wacu muri karitsiye hari umwana warwaye amaze kurwara amera nk'aho akuwe mu mubiri kubera ko karitsi bazi yuko nsenga nubwo bazi ko senga nubwo ntawemerwa na bose ariko burya ushobora kuba usenga ariko abantu bakabicisha inyuma y'amatwi bakanabyirengagiza bakavuga ngo urunyaraga ntabwo asenga ariko babizi gusenga babizi gusenga ariko bakanga kubihamya gusenga ariko noneho burya ikintu kikubwira ni uko hari igihe akabazo kaba gatoya nk'umuntu akarwara ukabona baje kukureba kuvuga ati mujye kureba Eliya mbere ya mbere bakaza kureba Eliya bakabwira n'undi ariko na Eliya bakamubwira urumva rero nimba baje kumubwira ni uko asenga babazi ko asenga ni iki cyo cyabaye rero yari yabaye yari yapfuye muri make yari yapfuye ameze ngo wakuye mu mubiri ndarampamagara ndagenda ndasenga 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 arungira arabyuka muzima ku kanya aragenda icyo ni igitangaza Imana yakoranye nanjye inaha hari igihe wenda ashobora kuba yarwaye bisanzwe ba nyirubwo bari bageze bategura ko bimwe nyine umuntu ategura yapfushije umuntu kugura nk'isanduku haze kujya kwishyura irindi ibintu nk'ibyo aho bari batarabigeraho ariko urabona bari bapfunye ibintu bita gupfunya mbese basize mu kirago bavuga ngo yapfuye amakuru arimo gutanga bari kuyatanga bavuga ngo yapfuye yapfuye famiye bahamagaye ati yapfuye byarangiye famiye itangiye guterana iza ubwo mba ndahashyitse ndasenga Imana baranyemereye bampa umwanya ndasenga babona arinyeganyije arabyutse abaye muzima icyo ni igitangaza Imana yakoranye nanjye rwose umuntu aracyariho rwose ariho rwose ni byiza kabisa njya aguha ituro se ry'uko Imana yagukoreyemo akangira agasubirana ubuzima natoro yampaye rwose yazarizane turabimwatsa rivuye ku mutima wiwe rwose abishaka kandi nabwo atanabishatse ntacyo kuko njye namusengeye nshaka ko yakongera gusubirana ubuzima nta kindi urabona hari abasenga ariko arantu nagiye gusenga maze kujya gusenga mbasanga abakozi b'Imana maze kuhasanga abakozi b'Imana
mbo ariko nje bari bampamagaye ngo mbasure hari ku rugo rw'umuntu mbo mbashitse kumbi bampamagaye bazi yuko nanye ndi mu mwuka w'Imana senga noneho barampamagara ati ngwino dusure mbandajya kubasura mu gitondo ndarara buke mu gitondo mbo bazanye umuntu baza kuzana umuntu aravuga ati ndaje ngo munsengere ngo gutya na gutya mbo noneho baravuga ati baravuga ati nyine Imana itangira kwerekana kubiri kuri uwo musore kundarwaye mu nzu wabo ibintu birimo uko akwiriye kujya kubikuramo kandi ko kumusengera binagoye cyane bishobora kuba byanahitana abo banyamasengesho rimwe barasenga noneho baramubwira ngo nubu ugiye hanze noneho yari umugore n'umugabo basengaga noneho baza kuvuga ngo Eliya rero Imana izivuga ngo tugire ubwenge tubundi twe turitangira umuntu iminsi ibiri ndi turi kujya mu murima ndi turi kujya gushaka iby'abana barya ngo turi gusengera umuntu Imana izivuga ngo tugire ubwenge baramwe atire ku umuntu tumupatane reka uyu muntu tumupatane tumusengere Imana natwe tumusengere ayo mafaranga bayaduhaye tuzinga imiryango yacu iri mu iri mwirarya tugomba kugira ubwenge rwose mbyumvishe numva birambabaje sinze nkunda kuvuga menshi numva birambabaje ndabwira ariko ibyo ntabwo ari byo barambwira ati wowe rereka tukwereke wowe ntacyo uza kuza kuvuga twebwe turaza kujya mu biciro tuvugane amafaranga baza kuza tuza kuza kumvikana uraza kudufasha dusenge akire tuyagabure abwira ati ntabwo ibyo nabishobora barambwira ati reka nkoreke kuntu tuzakoza kubigeza kandi urasanga ari byo ati nk'ubu wavuye mu rugo wajuje kudusura yego te kandi urabona wiriwe aha ngaha dushobora gushyika ugasanga nta sukari iri mu rugo n'ibindi ibintu nk'ibyo barabinyereka nyine ndaceceka ndatuza babahamagaye wa muntu ababyeyi ba wa musore na wa musore baraje baramubwira ati rero gusenga ni byo ati mu rugo iwawe harimo ibintu dushobora kujya gukuramo natwe bikaduhitana ugasanga tutaye imiryango yacu turayisize ati cyangwa tukabimuga ati ikindi ati uyu musore aturimo kwitangirwa ati n'ikimwe gishobora gushyikamo cyangwa se bikaba byafata n'iminsi ibiri atariko icyo tubabwiye cyo gukira azakira atariko natwe gusenga imiryango yacu abana bacu baranga batari mu kurya bari kubura isukari ntabwo ari byo ati uyu muntu rero muraduha amafaranga nyiri umuntu ati se muraduhereza angahe nyiri umuntu ati ndabahereza angahe ati ni ibihumbi mirongo itanu ibihumbi mirongo itanu ati rero ndabaha mirongo itatu ati mirongo itatu ni makeya ati mirongo itatu ni makeya ati urabona nk'ubu ngubu ati uyu mukozi w'imana aturutse ndababwira ati reka ntimushyiremo ngewe ntimushyiremo ngewe ntabwo ndi mu guca amafaranga mumbabarire mumbabarire ntimushyiremo rwose ati rero urabona nyine imiryango yacu igomba kurya ariko bandeba nabi kuko mbabwiye ngo ntibashyiremo barababara cyane nuko basi baza kumvikana ibihumbi mirongo ine kubwo nyiri umuntu yarababaye umwana yari amaze igihe kinini anarwaye yarababaye aravuga ati bumvikanye ibihumbi mirongo ine amafaranga barayatanga bamaze kuyatanga mbo noneho babwira nyina w'umwana ati ngaho ugende rero wowe urazuza nyine nuraza ubona umucuruzi nawe natwe tugomba kurya nuraza ubona ibirayi ibyo ubizana tugomba kurya isukari n'amata ni ngombwa ntukaze ujye mu ngo ujye muri umwana we gusa umenye ko n'abari gusenga nawe bari gushaka kurya kandi bamupatanye baciye amafaranga noneho aragenda arabyemera agenda azi yuko nanjye nsigaye ngaho turi kumwe none amaze kugenda baranyinginga icyo akoze ikintu nakoze nanjye nabwiye ati noneho rero murabona mu rugo ntibabizi ngomba kujya mu rugo nkababwira ko ngiye gusenga noneho nkagaruka babizi ko ngiye gusenga bakazi ko ahandi undi ndimo gusenga barangwa ati ntacyo azi ngaho nugende rwose ati kandi tike izakuzamura uzaduhamagara tuzayikohereza tuzanakohereza n'amafaranga usiga mu rugo uzamuka uze dusenga imana neza nanjye adesaho singe warose mbone nkuye ikirenge aho ngaho naragiye maze kugenda telefone barampamagara nyikuraho barampamagara nyikoreye igihe kigeze ndayifunga kubera iki kubera ko bari bapatanye ngo basengere umuntu ku mafaranga nicyo cyatumye adasubirayo n'uwo muntu sinamusengeraho no kujya ariko uwo muntu yarakize
amakuru sinaje kuyamenya mbahere ubwo ngubwo n'imbarakize simbizi ariko numva kwa musenye iminsi ibiri ngo bahita ngo baramujyana ngo no mu rugo ibyo bari babonye ngo ntibigeze babikuramo nuko nyine urumva bayisabireka gutyo gusa amakuru n'imbarakize n'imbarasengewe n'abandi akaza kukira ntabwo nakurikiranye amakuru yiwe ariko ibyo bintu narabibonye cyane imana cyo ni itambere cyabaye n'ikindi kinyi kigeze kuba none ugatangara ubuntu bw'Imana nk'ikihe kigeze kuba ikindi kigeze kuba icyo gihe ndo umusore ndi naha nivuga butumwa nashyitse ahantu ndi kuvuga ubutumwa hari ya Nyabisindu ndavuga ubutumwa nshika ku rugo rw'umuntu gurutya nsanga ahagaze abisilamu babiri mbo harimo n'umugabo ngo yari umuvuga butumwa nawe ngo yatangaga ubutumwa ku maradiyo atandukanye maze kuvuga ubutumwa yarambwira ngo watubabariye ukaza ukadufasha gusengera uyu mwana w'umukobwa ko arwaye nanjye tesari hehe ati ngo uyu hano ndagenda maze kugenda ndamureba nsanga umwana w'umukobwa ari munza ari kwigaragura nta myenda imuriho ari kuvuza induru yigaragura yigaragura ubwo abasenga basenze nuko noneho ubwo ngubwo narahagaze ndasenga noneho numva umwuka ampatiye kumusengera mukozeho ariko nge ndabirwanya cyane ariko numva umwuka arampase kumusengera mukozeho ariko nubundi umwuka akanwanya ngo simukoreho umusengere gutyo gusa ngize ibiganza gutyo ariko uwo kumbwira ngo simukoreho mukoreho aza kuganza umbwira ngo simukoreho naje kupfukama uwo muvugabutumwa arahagaze uwo abo bayisilamu baraho barahagaze ndapfukama ndamusengera cyo nshimira Imana nuko navuze amina mukobwa haguruka ateka igitambaro arakenyera ahita atuma fanta aranyakira maze kunyakira muha nimero ziwe mbese aya muzima yarananjyanye ndetse ajya kunyereka mama wiwe ahantu yari atuye aramubwira ati uyu mukozi Imana niwe wasengeye icyo nacyo nikitangaza Imana yakoranye nanjye rwose okay urakoze cyane n'undi reka ducumbikire ahangaha n'undi tuzongera ubundi butaha ariko tubwira abantu badukurikiye abahanuzi bateye mu ubwo buryo rwose baka amafaranga ariko danange uburyo nyine nimwe amafaranga umva yampanurira ibiri byo ko nzayabona yaza nkamuhana amafaranga makeya akamanurira da ntabwo uriya amaze kuvuga ngo benshi baza buriya hari abahanu bafite irari ry'amafaranga hari abaza afite irari ry'amafaranga bashobora kubyumva gutyo yewe bakavuga ati twatonye nimero yiwe twamubwiye ko Imana imukuri igitangaza imuhaye imodoka n'ibindi ku buryo n'uwari ufite umwuka muzima yaza akavuga ati yewe nanjye kubw'ubukene afite reka ngende nanjye rwose nzihana nanjye reka ngende fata amafaranga rwose buriya umwuka w'Imana uturimo Imana yaduhaye itubwira ko tutazaca amafaranga ahubwo Imana yonyine kuko twayikoreye yatubwiye ngo tuvuge tukavuga yatubwiye ngo tusengere abarwayi tukabasengera ntacyo tubaciye izaduhemba ariko amafaranga Imana itanga nanone uzajya wibuka ko Imana nyine itugirira neza ndabyemera ariko itugirira neza ikoresheje abantu kucyumva ko umuntu wamusengera nasiye wajya kumusengera yahagaciye ibyo bintu kuko watabishoboye Imana yagiye n'Imana zitandukanye agaha Imana ya agaciro buriya hari ishimwe sibyo ushobora gusengera umuntu nk'urugero agasubizwa wehe n'umutima wakwitekereza akavuga turiya mukozi w'Imana yaransengeye nanjye namushimira nanjye namukorera akagutya ariko wakabyitekereza n'umutima ariko utamusabye umubwire ngo mpa cyangwa se ngo kugira ngo usengere ngo urampa yangaya hoya musengera Imana kandi umusengere n'umutima ubikunze ukoranywe urukundo numara kumusengera we nasubizwa umwuka wera akamusanga wazamwemeza cyangwa mwumvishe yuko hari ikintu akwiriye kukukorera icyo gihe naza akavuga ati mukozi w'Imana aransengeye none nanjye nimwakire iki ngiki ugomba kucyakira kuko ntiwigeze umusaba
Okay. Urakoze cyane reka ngusaba utange nimero yawe nta kibazo. Eh nimero yanjye mwanshakiraho ni 0 7 9 10 96 9 Tigo nayo ni 0 7 2 4 6 4 iyo niyo nimero yanjye nashakaho. Okay, urakoze cyane Imana iguhe umugisha. Namwe murakoze cyane. Mm.